Mbwira abantu icyiza cy'umupira. Umupira ntabwo bawukinira mu cyumba, umupira bawukinira ahantu hagaragara. So abantu kuvuga ko nshaje bo, nta nubwo mbyanga, kuko nta nubwo naba nshaje ubusa. Ariko icyo mvuga ni uko njyewe Haruna ntabwo nkunda kuvuga ibintu byinshi kuri football. Buriya football irivugira mu kibuga, ariko ibyo bavuga byose ngenda bikunda kubera ko bintera imbaraga zo kubapuruva, bintera imbaraga zo gukora, bintera imbaraga z'ibintu byinshi cyane. So ntabwo mbyitaho cyane, nta nubwo nabanga. Buri wese buriya areba, buri wese Imana yamuhaye ijisho rye mu buryo butandukanye. Ariko icyo navuga ni uko Rayon Sport, abayobozi gufata decision yo kunsinyisha, kunzana muri equipe, si uko ari injiji, ntabwo ari uko wenda batareba, ntabwo ni abantu b'abagabo bafite ingo. So ibyo bakora barabizi. Ariko icyo navuga ni uko gusaza kwanjye maze iyo myaka mbyumva, ahubwo keretse niba narakecuye, kubera ko maze imyaka myinshi cyane numva ko nshaje ariko nkikora akazi. Ntabwo umuntu usaza bamugura hanze, ntabwo umuntu usaza akomeza akora. Niyo mpamvu navuze ngenda ndashimira Imana igikomeje kunibwira abantu icyiza cy'umupira. Umupira ntabwo bawukinira mu cyumba, umupira bawukinira ahantu hagaragara. So abantu kuvuga ko nshaje bo, nta nubwo mbyanga, kuko nta nubwo naba nshaje ubusa. Ariko icyo mvuga ni uko njyewe Haruna ntabwo nkunda kuvuga ibintu byinshi kuri football. Buriya football irivugira mu kibuga, ariko ibyo bavuga byose ngenda bikunda kubera ko bintera imbaraga zo kubapuruva, bintera imbaraga zo gukora, bintera imbaraga z'ibintu byinshi cyane. So ntabwo mbyitaho cyane, nta nubwo nabanga. Buri wese buriya areba, buri wese Imana yamuhaye ijisho rye mu buryo butandukanye. Ariko icyo navuga ni uko Rayon Sport, abayobozi gufata decision yo kunsinyisha, kunzana muri equipe, si uko ari injiji, ntabwo ari uko wenda batareba, ntabwo ni abantu b'abagabo bafite ingo. So ibyo bakora barabizi. Ariko icyo navuga ni uko gusaza kwanjye maze iyo myaka mbyumva, ahubwo keretse niba narakecuye, kubera ko maze imyaka myinshi cyane numva ko nshaje ariko nkikora akazi. Ntabwo umuntu usaza bamugura hanze, ntabwo umuntu usaza akomeza akora. Niyo mpamvu navuze ngenda ndashimira Imana igikomeje kuniza.